Ninjiye mu gisirikare mu mwaka wa 2016, ubu ngiye kumara almost imyaka 9 mu gisirikare. Ikintu cyanteye courage zo kujya mu gisirikare, nakuze mbona bakuru banjye banshishikariza kujya mu gisirikare. Nkurikije nuko umurimo wa gisirikare ari umurimo mwiza usaba ubwitange, nanjye numvaga nkunda igihugu, numva nkwiye kuba najya muri bamwe mu bagomba kukirwanira no kukikorera mu buryo bw'umurimo wa gisirikare. Ntewe ishema cyane no kuba ndi umunyarwanda, cyane ko dukurikije amateka y'igihugu cyacu, aho igihugu cyacu cyanyuze, amateka twagiye tunyuramo, bintera ishema kuba numva uyu munsi igihugu cyacu gifata iya mbere mu kugarura amahoro mu bihugu by'amahanga, cyane nko muri iki gihugu cya Central Africa. Kuba turimo turi abanyarwanda ni ishema ku gihugu, kuri njyewe no ku gihugu muri rusange, kubera ko ni iby'agaciro kuba kumva nk'umunyarwanda natwe tugarura amahoro mu gihugu cy'amahanga, kugira ngo nabo ibyatwe twanyuzemo aho amahanga yaduteranye bo ntitubaterane, tubabe hafi kugira ngo nabo bagire amahoro. Inshingano zanjye hano muri Central Africa, ndi mu itsinda rishinzwe kurinda umuyobozi w'igihugu, Perezida wa Repubulika ya Central Africa. Murakoze cyane. Akazi kanjye k'umunsi ntabwo navuga ngo gateye gutya, kubera ko twebwe tugenda kuri timetable y'umuyobozi. Umuyobozi niwe ugena ko amasaha dutangira n'amasaha dusoreza, cyane ko amasaha yose hafi nka 24 yose tuba turi kumwe nawe, tugendana nawe kuri ofisi, mu ma event agendamo, cyane n'ahaba n'aho akorera hose tuba turi kumwe nawe. Birumvikana ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko natwe ntabwo turi abantu boroshye, cyane ko amasomo tunyuramo adutegura kumva ko izo mbogamizi zose duhura nazo tuba twaragiye tuzigishwa n'uburyo bwo kuzovercominga, uburyo bwo kuzikemura, n'uburyo bwo nta kibazo tujya duhura nacyo, ko byose tuba twarahuye nabyo, tuba twarabyigishijwe uburyo bwo kwitwaramo, uburyo bwo kuzikemura, tuba twarabyigishijwe. Iyo cyane ahantu mba ndi muri box ye, mba ndi mu bariya bamuri iruhande, mba ndi inyuma ye nk'umuntu wa kabiri kuva aho ari. Hari umunyarwanda tuba turi kumwe dukorana, niwe uri number 1, njye nkaba ndi number ya kabiri kuri we, tuba turi kumwe cyane. Umunsi bampaye inshingano zo kuza kurinda umuyobozi w'iki gihugu, perezida w'iki gihugu, numvaga ari ibintu bitoroshye, numvaga ari ibintu bigoye, ariko bitewe n'amasomo nagiye nigishwa n'uburyo bagiye batwumvisha ko ni akazi koroshye, ni akazi wakora nk'uko warinda n'uwacu niko n'undi wamurinda, cyane ko ari amasomo tuba twarigishijwe, ubwo bumenyi nabwo tuba tubufite. Umujene urimo undeba aka kanya, namubwira ko aka kazi dukora ni akazi koroshye, ni akazi buri wese yakora. Icya mbere ni ukumva ufite umutima wo gukunda igihugu, umutima wo kumva ko udakwiye kurebera ibintu bipfa, cyane ko nta mbogamizi nyinshi zirimo. Imbogamizi zose zirimo uba urabyize, uba uzi uburyo bwo kubikemura. Rero umujene wese undeba, icyo namubwira ni uko ni umurimo mwiza, ni umurimo uri noble, ni umurimo w'agaciro, wawujyamo wese ni umurimo w'agaciro, ugusaba kuba ubikunda, ufite patriotisme muri wowe.